Shalom, shalom. Ndabasuhuje mu izina ry'Umwami Yesu Kristo ndabasengeye aho muri hose ngo ubwiza bwe bubakwire hose mugire kunguka gukomeye mu bugingo mu mubiri muri byose biberekeyeho mu izina ry'Umwami Yesu. Dushimiye Data mu buryo budasanzwe ko aduhaye uburyo n'umunsi mwiza wo kongera gusabana nawe mu buryo butangaje. Umunsi wose ubufite ibyiza byawo, buriya umunsi ntukwiye kuba ugenda gutyo gusa nk'aho ari rutine, ikintu gisanzwe gikwiye kuba cyiza kikadenya cyiza kikagenda. There is a purpose for a day. Hari intego ya buri munsi. Imagine every day, umunsi wose ukubereye umunsi wo kurushaho kujya deep imbere ibwina mu kubaho kw'Imana iri muri wowe na ucengera muri ubwo bumenyi. Ikigorana ni kimwe, kubera nasobanuye ku rufatiro rwabaye rubi rwerekana ko Imana irakomeye kandi iratangaje, ariko ntishyikirwa, yegerwa, itura kure y'abantu. Ibyo bibonera mu bimenyetso by'uburyo dusenga duhamagara, dutabaza, mu magambo tuvuga ya buri munsi, mu bitekerezo byacu, uburyo tuba twumva turi mu bintu twenyine. Oh my, kuko ikintu cyafashe mu mitima ni ikitubwira ko Imana iri kure. Now, iki nicyo cyari ikibazo cy'Abakolosayi bamaze kwiyumvisha ko Kristo atari ukuzura k'ubumana, kandi ko muri we ariho buzuriye nabo bumvaga batuzuye. Uzi ko aho kugira ngo umuntu yemere uzamwigisha uti ubugingo buhoraho ushaka urabufite, uzi ko byoroshye kumubwira ngo reka dusengere ubugingo buhoraho kurusha kumubwira ko ubugingo buhoraho bufite. But again, iki impamvu yabyo ni urufatiro rubi, kuko umujyo w'abajyamo ushingiye ahava. Uramutse ubwiye umuntu rwose tujye gusengera ubugingo, ni iki? Urumva nk'ubu mvuze ngo reka dusengere gukira kw'indwara, turabikora. Ariko icyo ni ikibazo gikomeye. Ubundi twari dukwiye kuba duserebura ubuzima cyangwa gukira twahawe? Mbese umuntu aze ikintu umuntu yemera, ikintu cyafashe mu mitima, ni uko tutabifite, ahubwo turi mu rugendo tubifata, tugerageza kubishakisha kuko tutabifite. Ntabwo dufite conviction y'uko ibyo dushaka tubifite. Yet nicyo ubutumwa bwiza buhishura ngo biri nonaha, biri hamwe nawe, biri muri wowe. Icyo rero ni igitekerezo kitari rusange, kitari popular, ngo nshatse kuvuga ko kitamamaye cyane. Icyamamaye ni tugende dusaba Imana. Tugende dusaba Imana ikiduhe, ibiduhe, bituzanire, ibitugezeho n'ibindi nk'ibi. How about gutekereza ibi bintu byaba bihari? Nicyo the gospel, nicyo ubutumwa bwiza buhijura. Aba bashakaga ngo kugera kukuzura kw'Imana, baravuga Imana irera, iratangaje, ituye kure y'abantu. Kubw'ibyo kuyigeraho ni uguca ku bamarayika, bihimbira uburyo bwo gusenga nk'uko tuzabibona mu minsi mu byigisho bizakurikiraho. Bihimbira uburyo bwo gusenga. Kubera iki? N'uburyo bwo gusenga dutangira kubwihimbira. Kubera iki? Kuko cya kindi cya mbere tutakemeye, twishakira izindi nzira, kuko inzira tutayemeye. Mwibuke Kristo ni we nzira, meaning nta yindi nzira. Ariko iyo atabaye inzira yonyine ufite ucamo, yonyine
uhita ushakisha izindi nzira. Abashatse inzira rero bagwa muri iyo ngiyo ngo y'abamarayika. So Paulo aravuga ngo umuntu wese uzaba azanye inyigisho zose zigutandukanya na Kristo azaba kuvugishije ingororano zawe kandi azabikora nk'umuntu wicisha bugufi, ariko mu by'ukuri bizaba bisa nk'aho ari gusenga abamarayika ngo akiterera mu byataza atewe kwihimbaza ubusa n'ubwenge bwa kamereye. Mu by'ukuri ntabwo ari ubwenge bw'Imana buzaba umuyoboye, n'ubwenge bwa kamereye, kuko ubwenge bw'Imana ni Kristo. Ntiyifatanye na wa mutwe ariwo mubiri wose uvanaho gukura kwawo. You see, kumbe bo bashakaga ngo bakure mu by'umwuka, bazamuke mu byo gukomera, batazi ko nta gukura kubaho uri deconnecte na Kristo. Nta shami rigira ubuzima ritandukanye n'igiti. Iyi shami riciwe ku giti, iryo ni ryo herezo ry'iryo shami. Iki ni ikintu dukwiye kumva. Niyo mpamvu nta rugingo rufite ubuzima rukuwe ku mubiri, rukuwe mu mutwe. Mbese ingingo ziramutse zibaye zitandukanijwe n'umutwe, biba birangiye, ntabwo hasobora kongeraho kubaho kw'ingingo. Ariko sinzi niba mubona ubwira burimo hano. Ushobora kuvuga ngo ha, ngo twitandukanije na Kristo, ngo wasigara ari hariya twebwe tutariho, siko binameze. Ndagira ngo narebe ko Kristo ntabwo ariho umubiri udahari, natwe ntituriho na wadahari. You see what a union. Fata, mbese vuga ngo umutwe ni wabaho udafite igihimba, kandi igihimba ni cyabaho kidafite umutwe. Tekereza iyo union. Ninde ukeneye undi? Umutwe ukeneye iki? Ukeneye ingingo. Ingingo zikeneye iki? Zikeneye umutwe. We are so one with him. Turumwe nawe ku buryo Christ is not without the church, and the church is not without Christ. Kristo nta uhari nta torero, itorero nirihari nta Kristo. Oh, blessed Jesus. Nta buzima bw'igiti. Mumbwire igiti na kimwe kitagira ishami, kitagira ikintu gishamikiyeho, ntabwo. Ariko nta shami ryabaho igiti kitariho. What a union. Mbega kungwa, mbega kubumwe. Ntiyifatanye na wa mutwe. So that is, aravuga ngo kwitandukanya na Kristo ni ukutifatanya n'umutwe. Ari kwerekana ngo ntushobora kubaho udafite umutwe. Ariko kandi ntago ari kubizana muri isanse, he, ntushobora kubaho udafite umutwe. Ari kubwira ngo n'umutwe ushaka kubaho ugufite. Umva urwo rukundo. N'umutwe uragukeneye. Muri make Kristo aragukeneye cyane. Mu yandi magambo, aragukunda cyane. He needs you. He wants you to wake up. Ashaka ngo ubyuke ukanga ukumenye ko ari we byose. Ariko kandi nawe uri umunezero we, nawe ni umunezero wawe. Ni yandi yimbo y'umukwe n'umugeni ya Salomo. Saravuga ngo iki? Aravuga ngo ariho umubiri wose uvanaho gukura kwawo. So hari garanti yo gukura, ntabwo uzaguma ukuri. Nushishikarira kushaka kumenya Kristo. Mbese Paulo yahuye na Yesu, bamarana imyaka itatu, aramwihishurira, aramwiyereka, amuhishurira ibintu byinshi bitandukanye, amwereka ibyashize, ibiriho, ibizaza, amuha ubwira bukomeye. Paulo aratwandikira aravuga ngo ushaka kumumenya. Ngo mboneke ndi muri we, nafite kwizera guturuka mu mategeko, ya nafite gukiranuka guturuka mu mategeko, ngo mumenye. Mbese uko umenya Yesu uhita uryoherwa no gushaka kumumenya kurushaho.
Jesus. Ugatungwa n'iby'ingingo n'imitsi bitanga ugateranywa neza nabyo. Ingingo n'imitsi tekereza, ingingo n'imitsi. Umubiri wose utungwa n'iby'ingingo n'imitsi. Uri kubona icyo ari kuvuga? Umubiri ni njyewe nawe. Ntabwo ari njyewe gusa, ntabwo ari wowe gusa. Ariko akavuga ngo nubwo ndi umubiri nawe ukaburi umubiri, donc ndi mu mubiri nawe ukaburi mu mubiri, turi ingingo. Now hari connection ngo y'imitsi igenda ica muri twebwe nkabera muri rusange, maze nkagusangiza icyo ukansangiza kiri, ukanyuzuza nkakuzuza, ukamfasha nkagufasha, ukanyubaka nkakubaka, nkakuboneramo umumaro, nkakuruhukiramo, nawe ukanduhukiramo. So hari connection hagati y'umubiri, sinzi niba mwabona anatomy y'umubiri, uburyo umubiri w'umuntu uteye, buri gace gakora ka kandi, uburyo imitsi igenda igahura n'inyama zitandukanye zo mu ngingo z'umubiri. My goodness, ukabona iyo miterere. Aravuga ngo nako turi connected to each other, niko turi connected kumwe ku wundi. Hari aho muriye nawe, nawe hari aho uriye nanjye, hari icyo nkwiye kugufasha, hari icyo ukwiye kumfasha, ukwiye kunyubaka nkakubaka. Hari ingingo ngo nihimitse, muri kubona in fact ni nazo mbaraga zo guterana kwera. Ibi abantu bibwira ngo njye nshobora kuba njye n'Imana njyenyine, well ni byiza ndetse n'iby'igikundiro ko wowe umenya Imana nkawe. Ariko nuyimenya nkawe uzavumbura ko Imana nayo ubwayo ari community. Hari data ungana umukabe, uzavumbura ko Imana itagutandukanya n'abandi, ahubwo igushyira mu mubiri hamwe n'abandi. Kuko gukura kw'ingingo, ingingo zikurira mu zindi, ingingo zikurira mu zindi ngingo, kuko hari urundi rugatuma urundi rubaho gutyo. You see, niyo mpamvu guterana kwera usanga ari ukw'ingenzi, guterana kw'abera, kuko niho dukura gukomezwa, niho dukura gukomezwa. Niyo mpamvu uba ukwiye gusangira n'abandi nkirija, ugasangiza undi n'undi agasangiza undi, tukubakana. You need it every day. Ntushaka kuzagira uvuge ngo ngewe ntabwo nkibikeneye, urabikeneye every day to renew your mind, kongera gutyaza ubugingo bwawe, ibitekerezo byawe, imyumvire yawe, every single day, nk'uko urya buri munsi. Izi ngingo zikonanamo ngo ni nabwo gukura kubaho kwiza. Ukenera abandi iyo bije mu gukura. Nta ukura wenyine, ubyumve n'icyo ari kuvuga. Ukurira mu mubiri. Ubwo muri make ni gushaka no kuvuga ngo n'urugero uriho, somebody taught you, hari uwakwigishije, hari uwakubatse, hari uwakugira umumaro, hari uwakongeye iki, hari uwakubatse iki. Ushobora guhagarara hariya ngo uvuge ngo ngiye n'urutoki nakuze njyenyine, sinari nkeneye undi mubiri. Ma imitsi se yinjira muri urwo rutoki vanya mu kuboko, ukuboko se kwigaragambye nako. You see, turi connected umwe ku wundi, kandi turi connected kuri Kristo Yesu. Nibyo atubwira ngo ugateranywa neza nabyo. So hari ugukomezwa kubaho muri bene Data, hari ugukomezwa kubaho turi mu bandi. Iyo witandukanyije n'abandi, isolation, uba utangiye urugendo rwo kuzimira, perishing, destruction, no kwirimbura, no kwigirira nabi, no kwiyica. You are safe, uburu safe, amahoro mu gihe uri mu bera, kandi abo ni Imana iba yarabateguye kugira ngo uzasabane, ubagirire umumaro, bakugirire umumaro. Gukura kurashoboka, gukura kuri kuba one, ko dukonekise kuri uwo mutwe, ikindi ko turi kumwe n'undi mubiri. Shalom, shalom.